Inkwi ziba. Chérie. Inkwi ziba. Umwana agatotezwa cyane ngo nuko tamubyaye, ariko ntibyakabaye gutyo, kuko ibyiza nuko umwana wese Amazi arakwiye, arusenda rurimo. Burya iyo mutazi kubona amazi. Kandebe ukuntu kiguye. Yari guseka muto, yari guseka muto ngo bamenye amazi. Uzi ko haruse nkagira ngo ni uruntu, wagira ni ikivumu ngo pi. Ahindukiye gutya bisanzwe. Yari yabipanze. Numvaga ko agiye kunywesha mpanutse ntazi ibyaha akora. Ntabwo azi uburyo aguyemo. Ubundi cyane kandi mbonye ugenda. Ariko ayakumenyeho neza, ntabwo afashe kumukunda. Reba nanjye hazamuye. Wowe kamerama Ese mu maso mbura umwuka. Ariko bara yanjye. Ariko Mose yari ari hasi. Mose. Wabafashe. Nanjye nagafashe. Yewe, amazi aho. Dore nyakenya. Sinamuwe. Agakomeza ukuntu kamena amazi fresh. Yabuze umwuka, amanuka ngo uzi ko umuntu yapfa ari kuri seri. Ntabwo uzi Amazi ni mabi, uri kunywa n'imvura. Ntabwo uzi umujama wapfuye bamunyujije, yavuze ngo agiye guca hejuru y'umuriro, awuciyeho ngo batashyizemo ibituma ngashya, arashya. Yego. Arashya bya nyabyo. Nose hari ibintu umuntu agushyiraho n'undi Nyine ku buryo uri buce mu muriro mwinshi. Ibyanya byo bibaho, bibaho. Amazi afashe hehe? Mu maso, ubundi akubise mu maso mbura umwuka, no mu mazuru ahita acengeraho mpita mpanuka. Ngo uri gukina filime kugira ube umusitari, ibyo jya ubyongeraho. Biriya bintu iyo abitegura ntabwo ari kubikina neza. Yabitegura. Ukuntu kananutse hano nkababara. Barayagobokeye. Ese aba bantu baranakomeye, ariko ababebi bagwa. Oya, y'icyuzi bayamuhe. Oya, y'icyuzi bayamuhe. Mama yagiye kubabanza gusimbuka agatebe ngo ariko uyu nkahantu buti. Maruse se ubu mu mazuru cyane ho hantu Cyangwa y'icyuzi ndakurahiye. Ugiye kuri seri, umuntu akakubwira ngo ndayakumena mu mazuru, wabyemera? Wabimbwiye ntabwo nashobora. Ntabwo wabyemera rero, uba ugomba guhura nabyo. Ay'icyuzi bayaguhe pe. Ay'icyuzi yarayakobokeye, ayo yarayakobokeye bayamuhe.